Mutesi uyu ni ndumburi murabaza na none Mutesi waramusabye arakwima Nago namusabye kuko iyo musaba mbanaramukoye iyo musaba mbanara abamusabye harabamusabye babana nawe ikindi gihe ntibyabakundira bitewe n'urugendo abantu bagenda banyuramo mu buzima butandukanye bw'urushako ntawabimurengagiriza abantu bamwe byagiye bibabaho nanjye byari bigeze kumbaho mu rushako ariko kandi iyo yihandagaza akavuga ngo naramusabye ngo turyamane genda umukristo tumba ndabizi genda umukristo iyo naza kuba ni umukristo urambara naragaranzuye umupira bari bayarihindukije oya oya pastor niki cyakorwa kugira ngo we na pastor Mutesi mwumvikane mureke gukomeza mugenda umwe avuga undi unda ushyira undi hanze nk'abakozi b'Imana nyine mugasenyera umugozi umwe kuko umwami mukorera n'umwe mbese ikibazo cyanjye kiracyakomeza njyewe icyo nk'icyo uragisubiza nyuma pastor Mutesi yameseye hanze imyenda y'abana kubera iki pastor Mutesi yaje agushira hanze avuga probably ibintu atagombaga kuvuga ariko arangije kuvuga nawe umuntu wabibonye ko yarakoze amakosa uvayo nawe ukora amakosa yandi pastor ibyo bintu byari bikwiye abantu benshi ntabwo bagikunda ukuri kandi ukuri Yesu yaravuze ngo nitumenye ukuri kuri kuzatugatura aravuga ngo niyo muzabibu ukuri nabantu natwe tukaba amashami rero kamarade ntabwo ari umuzabibu we ni ishami ry'umuzabibu ngaho pastor karame no ibyo uvuga ni ukuri ko twebwe bijya mu matwi yacu tukumva turagagaye nibyo koko pastor Mutesi yaraguhaye bwana dumba ntabwo nakabaye ndi kuri iyi space yanyu na kamana ariko kandi iyo abantu b'abagabo bagukene bakavuga batari ko tukuzi gutya hari icyo twifuza ko twaganira niyo mpamvu nabitabye kandi ubu turi muri saa saba z'ijoro hano mu Rwanda ariko icyo nenda kuvuga ni kimwe Mutesi na kamarade bafite icyo baziranyemo Mutesi sinaryamanye nawe Mutesi ntacyo yamaye Mutesi ntabwo namurambagije sinamuterese sinarambagije kuko buryo umuntu aho umuntu yemerera umuntu ikintu bitewe n'ibiganiro bagiranye Mutesi sinaryamanye nawe Mutesi ntacyo yamaye Mutesi ntabwo namurambagije sinamuterese sinarambagije kuko buryo umuntu aho umuntu yemerera umuntu ikintu bitewe n'ibiganiro bagiranye none se wowe wumvaga ari wowe muntu ugomba kuvayo mu bantu bose ukamunyomoza n'ayo makosa y'ukayabona ukayavuga n'imbere y'abantu no kubera icyo wabikoze ibyo uvuga ibyo navuze ni ijambo rivuga none se tumba karame baramutse bavuze ngo baramutse bavuze ngo bahamagara abapfakazi Mutesi yaza mu bapfakazi oya none si cyo kibazo cyanjye ndavuga ati wowe waramubonye ko ibyo avuga bitanahuye nanjye niko nabibonye naranabimumenyesheje njyewe ndavuga nti rero njyewe ndahagara ku ruhande hari ijambo ryagucitse niba ryaragucitse ku isimbi uvuga ko umugabo wawe apfuye upfakaye umugabo wanjye arapfuye ndapfakaye kubera icyo utabisize mu gikari nk'uko wamubwiye ukavayo ukabivuga mu bantu kandi narabivuze na audio ndayifite kubera icyo utabisize gutyo nk'uko wamubwiye ukicecekera bikarangira ntugende ku mateleviziyo ngo wicare kandi utangire kubimenyesha abantu benshi muri rwinshi Pastor niki cyakorwa kugira ngo we na Pastor Mutesi mwongere mube abavandimwe musenyera umugozi umwe nyine ibi ngibyo kugenda musebanya birangire
Jena bwende mwenda sima njerika, jena vuki binufiti imenyetu kamana. Jena bwende mwenda vuki binufiti imenyetu. Niwa ufiti imenyetu buri jia, sibjiza kibi nubjiwa sumona bifuza. Basi ukuri, ukuri kuinshi kuzo kuja hanzi. Winubjiwa sumona bifuza, singa wako mwenda. Nichi chakulwa kuja wako kuri. Kamana wanza uvi. Ego. Kamana wanza uvi. Ndakumva. Iyo mutesi atinyuka uzi korode na kama na mutesi waba uzi mu gihe abamuteraga amabuye muri social media bajiste no nimanuro na Vitali muri cyo gihe cya Vitali na jiste jiste bavuga bati kamarade ubwe aza ku mwanya wa mbere aravuga ngo mutesi afite abagabo batandatu amaze gushaka abagabo batandatu kama kuizi ninde muntu wahagaze kuri mutesi muri social media ngerageza do kuguguruza na Eliane niyo nagira nibyo ubu ngubu ndeba bikambabaza nkibaza se aho abantu bageze bari inshuti barabavandimwe umwe arwanira undi shyaka niho mugeze mushyirana hanze bakamanikana n'imyenda hamwe kamana ndikanyarira senga abantu basengiye ku mwanya wa mbere nari ni ari pastor mutezi ngo mana umukureho ubukure izinduru umukure ahubwe izinduru za mutesi zigahindukira ku mutwe wanjye muri icyo gihe ariko pastor ntabwo uri kunsubiza ndabyo pastor n'iyo kuri wa kuri cyanjye amagambo rayira yavuze jo bundi ntabwo ngiye nta kiza yigeze yifuriza mutesi ngo kuva 2019 Njye singikunda gukurikirana bino biganiro urumva ariko mu byukuri yo numvishe ngo wowe na Pastor Mutesi mwagiranye ikibazo nanjye ubwanjye birambabaza nk'umuntu bazi muri inshuti muri abavandimwe iki cyakorwa kugira ngo wowe na Pastor Mutesi mwongere mube babandi ba kera umushiki n'umusaza abavandimwe abakozi b'Imana kabisa ibyo bintu birakenewe Pastor Jewe. Kandi pasta ubikuri ngenda kuzi nta mutima mubi ugira pe ku bantu batakuzi. Oya nawo ngira. Reka nkubwe nta mutima mubi ugira. Gusa nyine nta no nifuza kuzi. Noneho mba ndeba nkibaza se pasta kuri ko muzi yitwara neza atajya muri social media avuga ibintu byose abonye. Noneho byagenze bite ninde wamusembuye niki cyakora? Ni niki? Kamarade yinjira mu bintu by'abasenga ashaka iki pastor. Yeni mwatangiye rero. Eh twatangiye ubu ngubu abantu barimo barakumva. Ngiye mashaka kumenya nkako kantu konyine twikomereze. Bo icyumba za ndagenda gusubiza. Numbaza ndagusubiza. Wowe ni umbaza ngi ndu mutumirwa kuko mwanye invitinze. Numbaza ndabasubiza. Pastor. We kamarade buretse mbaza abanza subiza ikibazo cyane kamarade mupfiki ko mbona kuriye cyane Yesu yavuze ijambo aravuga ngo yaravuze ngo ni umuzabibu w'ukuri natwe turi amashami hari umuzabibu rero utuma hari umuzabibu kuri kamarade akabishami ry'uwo muzabibu Ah. Ayo magambo ko numva kakaye. Ayo magambo ara. Ayo magambo ara kakaye. Okay, kamarade ngira ngo wumvishe nureba iki kiganiro usubire urebe ibyo bavuze n'ibyo bagusubije kandi pastor aravuze ati ntabwo ashaka kutuvuga n'izina ryawe. Urumva impamvu impamvu dumba abantu benshi ntabwo bagikunda ukuri kandi ukuri Yesu yaravuze ngo nitumenye ukuri ukuri kuzatugatura aravuga ngo niwe muzabibu ukuri n'abantu natwe tukaba amashami rero kamarade ntabwo ari umuzabibu we ni ishami ry'umuzabibu Ngaho pasta karame no ibyo uvuga ni ukuri ko twebwe bijya mu matwi yacu tukumva turagagaye nibyo koko pasta Mutesi yaraguhaye bwana dumba ntabwo nakabaye ndi kuri
iyi space ya yanyu na kamana ariko kandi iyo abantu babagabo bagukene bakavuga batari ko tukuzi gutya hari cyo twifuza ko twaganira niyo mpamvu nabitabye kandi ubu turi muri saa saba z'ijoro hari mu Rwanda ariko icyo nenda kuvuga ni kimwe Mutesi na kamarade bafite icyo baziranyemo kandi mbona bikomeje bitya bikomeje bitya hari ibyo abantu bita social media no gutwika rimwe na rimwe ugasanga umwe atwitse n'ibimutwika ubwe ku giti cye ibyo rero navuga ngo iyo umuntu yinjiye akinjira mu rugo rw'umuntu ibyo bifata iyindi ntera nta gusubiza ikibazo cyanjye pasi nta gusubiza ikibazo cyanjye wa ikibazo cyawe urabaza ngo utese Mutesi byagenze gutya Mutesi sinaryamanye nawe Mutesi ntacyo yampaye Mutesi ntabwo namurambagije sinamuterese sinarambagije kuko buryo umuntu aha umuntu umuntu yemerera umuntu ikintu bitewe n'ibiganiro bagiranye Kamana Elias w'urugendo TV muri kumwe Kamana azi Claude azi wakundanye na Claude azi n'utarakundanye na Claude uwo ni umuhamya mu mutima we n'umutima wanjye Jenerali nzi kubona Pastor Mutesi ari umushiki n'umusaza nuko byari byubakitse none waje kumusaza ibyanjye na Mutesi rero ibyanjye na Mutesi rero byatewe n'urupfu rwa nyakwigendera Rusagara Mutesi uyu ni ndumbu urimo urabaza na none Mutesi waramusabye arakwima ntabwo namusabye kuko iyo musaba mba naramukoye iyo musaba mba nara abamusabye hari abamusabye babana nawe ikindi gihe ntibyabakundira bitewe n'urugendo abantu bagenda banyuramo mu buzima butandukanye bw'urushako nta wabimurengagiriza abantu bamwe byagiye bibabaho nanjye byari bigeze kumbaho mu rushako ariko kandi iyo yihandagaza akavuga ngo naramusabye ngo turyamane njye ni umukristo tumba ndabizi njye ni umukristo iyo naza kuba ni umukristo uramba naragaranze uyu umupira bari bayarihindukije oya oya reka iyo naza kuba umukristo urumva eh bari bayari ihindukije yakwihindukiza nkavuga ntari ko Mutesi ko ntacyo yarabaye n'ubundi Mutesi narangira Mutesi narambagirizaga Mutesi nabaye umuranga wo kumurangira umugabo nkuko abyivugira ku iyoboka mana TV ikiganiro cyakozwe tariki 19 z'ukwa 2022 tariki 19 zukwa tariki 19 z'ukwa 2022 kuyihe cyano iyobokamana TV ikiganiro kiri aho yavuze ngo Claude ngo Claude yaje gukira aha aranduta pe aha amana kazi aha aha anyereka ofisi amereza ofisi mashini buri kimwe cyose ikiganiro kiriho urakoze cyane yandangiraga abagabo Claude yandangiraga abagabo uze kunyandikira kugira ngo bikubere byiza agenda aza kugwa link yacyo sawa avuga ati kwa bihatse kwa urakoze cyane pastor niba mbyumvise sawa mbese ko mwakoranye ikiganiro pastor sawa mbese ko mwakoranye ikiganiro yego kirajyana n'iki ngiki ni live n'umuntu twakoranye pastor niki cyakorwa kugira ngo we na pastor Mutesi mwumvikane mureke gukomeza mugenda umwe avuga undi undi ashyira undi hanze nk'abakozi b'Imana nyine mugasenyera umugozi umwe kuko umwami mukorera n'umwe mbese ikibazo cyanjye kiracyakomeza njyewe icyo ngicyo uragisubiza nyuma Pastor Mutesi yameseye hanze
imyenda y'abana kubera iki Pastor Mutesi yaje agushira hanze avuga probably ibintu atagombaga kuvuga ariko arangije kuvuga nawe umuntu wabibonye ko yarakoze amakosa uvayo nawe ukora amakosa yandi Pastor ibyo bintu byari bikwiye usigahe Dumba ego Dumba Karame Dumba Karame uyu munsi wa none Karame nawe tuzaramana n'ishuti yanjye uyu munsi wa none Karame abantu kwese twa turi kuri social media yego tuzibamo ariko kandi ntabuzwe kutwambura abo turibo nabo tuzababo ejo hazaza yego ibintu bya pranka ntabwo abantu tuba tukwiye kuba muri pranka ngo duhore muri za pranka ibivuga ni ibintu ngiye mfite ibimenyetso uve muri abo ngabo ngo bafite ibimenyetso bafite ibiki nta kibazo Korode simpunga igihugu korode mba mu gihugu ni umunyarwanda nkuko n'abari abanyarwanda uburenganzira bwanjye aho buhera niho n'ubw'abandi butangirira yego pasa ndacyategereza umusubizi icyo nakubwira rero yego hari ikibitere icyo cyabiteye yego Mutesi nagishaka dufite abakuru b'amatorero dufite abashumba dufite abaki uyu munsi wa none usibye ko bacumwa ari gukerwanaga gasozi k'intanurwa kahi abagabo babona ntabwo rero dukwiye gushya hari abagabo babireba n'ibi bintu namwe mamukoze nabyo ni byiza Kamara agiye muzi nk'inyangamugayo ni umusore Kamara ni umusore twatakaje umusore muri iki kibuga cya social media buri munsi Kamara ni umuntu w'inyangamugayo tuzi ego iryo rero naguciriye umugari ndakubwira ngo abaziranye bagura bwije nibyo ariko uremera ko hari ibyo murangije gusenya nk'abantu b'abakozi b'Imana nk'uwundi mukozi w'Imana nawe uri ku ruhande ukuna barimo arababona mure uremera ko wowe na Pastor Mutesi hari ibintu murangije gusenya kuba Kristo babareba kandi bakabakurikira Dumba Karame Mutesi no umuntu uri nuze jyewe nagiye kwa Mutesi muri ibi bihe byari bigize bitambutse njyanayo na madamu wanjye noneho ngeza kuvuga ko atitari ikiriyo ahubwo ko abantu bajyaga gusura Pastor Mutesi nk'umuntu wabuze wari inshuti yiwe ahubwo kubera iki wabishyiragamo umuriro kubera iki wabishyiragamo umuriro ko ari wowe wabitangiye ubwo ari wowe wa mugane nk'ubwo abantu bavuga ngo ni wowe wabitangiye ego birumvikana ndanabyemera ibyo wabonaga Pastor Mutesi uriya ntabwo ari umugabo we ligare mu mategeko ntabwo ari umugabo we ariko Pastor Mutesi aremeye araje aravuze ngo yego ndarize n'iki n'iki ntabwo bakoze ubukwe ariko wowe guhaguruka nk'umupasiteri mugenzi we ukazajyuza imbere y'amateleviziyo ukaguma ugenda umwata ubivuga umusiga abantu kandi hari n'ikintu nawe urimo uravuga ati yaranamukundaga baranakundanaga gusa icyo batari barakoze ntabwo bari barakoze ubukwe urumva ubukwe nyabwo ariko urukundo rwabo nawe urarushimangira ukaruvuga ati barakundanaga wowe kugenda ukicara mu biganiro ugatangira kuzajya wereka abantu ko aba bantu umbibutsa ko batari barakoranye urukwe kandi urukundo rwabo uruzi urumva ko utari urimo uramukura mu gisebe banza wumve Dumba Karame iyo umuntu ndamutse mvuze ngo hano ni kwa Korode na madamu we runaka icyo gihe mbavuze ngo Korode afite umugore muri iyi nzu madamu afite umugabo muri iyi nzu aseguye mu gitanda Mutesi yatangaje ko ngo aha ni kwa Rusagara na Mutesi mu myemerere yanjye n'abandi ntazi ariko nzi ko n'abandi nabo iyo myemerere bayifite mu bo duhuje kwemera iyo myemerere
ni ryari umugore umugore abo umugore w'umugabo ni ryari umugabo abo umugabo w'umugore igihe yego ibyibanze byarakozwe gukundana barakundanye nyakwigenda afata irembo atanga n'inkwano mu gihe cyo gufata irembo hasigara icyo bita dote ariyo yayigwa muhango bita ngo gusaba no gukwa kuko aho yari yatanze inkwano ahubwo abyita umuhango witwa gusaba no gukwa witwa dote dote mu murenge mu nzu y'Imana cyane ko bose barabakozi b'Imana bitwaga abakristo imyemere tutemeranwe rero nuko nemeye ko Rusagara yari umugabo wa Mutesi icyo nicyo nicyo kintu ubona ko cyajemo agatotsi hagati ya Korode na Mutesi ibyo ndabyemera ntabwo mihakanye ariko se hanyuma ijambo ryanditswe ku Isimbi TV aravuga ngo sabe umugabo wanjye arapfuye ndapfakaye urabyumva yego tubyumva gutyo nibyo koko nibyo koko tubyumve yari kuzaba umugabo we kandi iyo umuntu ashyize mu nyurabwenge nibyo koko yari kuzaba umugabo we ariko icyo gihe yari ataraba umugabo we confirm nibyo ibyo rero nibyo bintu abantu bakuririje abantu hirya no hino urumva abantu niyo tuvuga kubwiriza iyo abaye igiterane umuntu akajya muri stade cyangwa se akajya mu ruze no mu rusengero rubwiriza abakristo bagize hari ijambo ugomba kubanza kugira bamwe bagasiga bagataha baritekerezaho bamwe banyuzwe abandi batanyuzwe n'icyo jambo none se wowe wumvaga ari wowe muntu ugomba kuvayo mu bantu bose ukamunyomoza nayo makosa y'ukayabona ukayavuga n'imbere y'abantu no kubera icyo wabikoze ibyo mvuga eh ibyo navuze ni ijambo rivuga none se tumba karame baramutse bavuze ngo bahamagara abapfakazi mutesi yaza mu bapfakazi eh oya none si cyo kibazo cyanjye ndavuga ati wowe waramubonye ko ibyo avuga bitanahuye nanjye niko nabibonye narabimumenyesheje jyewe ndamuganiye rero jyewe ndahagara ku ruhande hari ijambo ryagucitse niba ryaragucitse ku Isimbi uvuga ko umugabo wawe apfuye upfakaye nagiye kire sabe yandika ngo umugabo wanjye arapfuye ndapfakaye kubera icyo utabisize mu gikari nk'uko wamubwiye ukavayo ukabivuga mu bantu kandi narabivuze narabivuze na audio ndayifite no kubera iki utabisize gucyo nk'uko wamubwiye ukicecekera bikarangira ntugende ku mateleviziyo ngo wicare kandi utangire kubimenyesha abantu benshi muri rwinshi kurira ariya marira abizi neza ko batari bakiri kumwe n'umugabo yari sheriwe ngo kurira ushobora kwibuka umuntu ibyo yagukoreraga ushobora kwibuka umuntu uburyo mwavuganaga ushobora kwibuka umuntu ariko kandi igihe yarabinyibwiriye abwira ikibazo cy'ideni afite yafatiye umuntu ideni 2016 muri banki uwo muntu ntiyishyura uwo mwenda nyakwigendera bituma bitinda ko bakorana ubukwe bityo rero ibyaba byiza abahimye akarenge none pasta nk'umukozi w'Imana mugenzi wawe nari nabaretse wowe na Duma kujya mumaze muganire umukozi w'Imana mugenzi wawe ahuye n'ikibazo nka kiriya hari ibyo yagiye akubwira mbere yuko agira ibyago agapfusha fiance we nawe ukaza ukajya ku mihanda ukabivuga ubona bikwiye Kamana Eliya we tariki 26 pasa Mutesi yashyingije umwana bere nyina wabo urugero tuvuga rwanjye rugafata video n'abandi bose video hariyo kwizera ya prodinze ntibayimukujeho abandi bakazirekeraho abandi nimugoro bagahura n'ibibazo by'amakamera abandi bakajya gufungwa wabyumvise neza usibye ko ubutabera ari ubutabera ibyo byose rero ariko ntabwo usubije ibyo nkubajije pasta urambwira uti ese byari bikwiriye mugikari kuba ibyo baganiye mugikari mubizana ku mihanda abantu bose bakabota nk'abakozi b'Imana mukorera umwami umwe aho rero jyewe nababwiye ngo niba umuntu yarambwiye ati reka ibintu ntabwo bimeze gutya niyo mpamvu nanjye nafashe ku bintu bitari bihari pasta niki cyakorwa kugira ngo we na pasta Mutesi mwongere mube abavandimwe musenyeri umugozi umwe nyine ibi ngibyo kugenda musebanya birangire
Jana bwende mwenda sima nyerika, jenda vuki binu mfiti mwenye tsuka kamana. Jana bwende mwenda vuki binu mwenye tsuka. Niwa mfiti mwenye tsuburi jia, sibjiza ki binu bjiwa sumona bifuza. Basi ukuri, ukuri kuinshi mwendo kuja hanzi. Binu bjiwa sumona bifuza, singa wako mwenye. Nichi, nichi chakuru wako kuja mwenye kuri. Kamana wanza umvi. Ego. Kamana wanza umvi. Ndakumva. Iyo mutesi atinyuka uzi korode na kama na mutesi wa uzi mugihe abamuteraga amabuye muri social media bajiste no nimanuro na Vitali muri cyo gihe cya Vitali na jiste jiste bavuga bati kamarade ubwe aza ku mwanya wa mbere aravuga ngo mutesi afite abagabo batandatu amaze gushaka abagabo batandatu kama kuizi ninde muntu uhagaze kuri mutesi muri social media ngerageza do kuguguruza na Eliane niyo nagira nibyo ubu ngubu ndeba bikambabaza nkibaza se aho abantu bageze bari inshuti barabavandimwe umwe arwanira undi shyaka niho mugeze mushyirana hanze bakamanikana n'imyenda hamwe kamana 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 ndikanyarira senga abantu basengiye ku mwanya wa mbere nari ni ari pastor mutezi ngo mana umukureho ubukure izinduru umukure ahubwe izinduru za mutesi zigahindukira ku mutwe wanjye muri icyo gihe ariko pastor ntabwo uri kunsubiza ndabyo pastor mu byukuri wakurikiranye amagambo rayira yavuze ejo bundi ntabwo nta kiza yigeze yifuriza mutesi ngo kuva 2019 Njye singikunda gukurikirana bino biganiro urumva ariko mu byukuri yo numvishe ngo wowe na Pastor Mutesi mwagiranye ikibazo nanjye ubwanjye birambabaza nk'umuntu bazi muri inshuti muri abavandimwe urumva muri imihanda nawe numvise Mutesi yarakuzanyemo muri ayo ma audio nawe hari uburyo wajemo nakumvise ngo hari ibyo wavuze kamara nawe ni umunyamatiku oya nawe ni umunyamatigu oya kamara si umunyamatigu ariko mu mihanda nawe muri odiyo zavuzwe muri odiyo zaje izina kamara ryaje nanjye banzanyemo si nguwo ngaho ahise yiruka ntabwo nakiruka urumva nandi kuri kodinga kamera pasa dusoza ngo dusoza ni iki cyakorwa kugira ngo wowe na Pastor Mutesi mwongere mube babandi ba kera umushiki n'umusaza abavandimwe abakozi b'Imana kabisa ibyo bintu birakenewe Pastor jewe kandi pasta mu byukuri ngenda kuzi nta mutima mubi ugira pe ku bantu batakuzi reka nkubwe nta mutima mubi ugira gusa nyine nta no nifuza kuzi noneho mba ndeba nkibaza se pasta kuri ko muzi yitwara neza atajya muri social media avuga ibintu byose abonye noneho byagenze bite ninde wamusembuye ni iki cyakoze ni iki icyo kibazo umajije wanze mu kibazo Mutesi hanyuma mumubaze icyatumye ajya kubeshya ngo naramusabye ngo nagize gute ese gutereta k'umugabo nta mugabo udatereta icyo ni kimwe nta nubwo icyo kigize icyaha ahubwo iyo avuga ati Claude yafatiye muri hoteli inzego zirahurura yafashe ku ngufu ibyo byari bigize icyaha ako gutereta no gusaba biratandukanye Se pas, tu bunde nicio amu sabi. Oya, aha gura, subi, subiem, subiem, oya subi. Kama. Ego. Quiz neza. Kama. Ego. Quiz neza. We wa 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 ejo jambo wigeze wumva je nkubwira ngo nkunda Mutesi mu buryo na nazabana nawe. Nje nari nzi ko mukunda na nyine nk'abavandimwe nk'abantu mwakoranye. Izoro ni mbindi yakoranye na kamara. Oya pastor hari ukuntu urimo uravuga ngo ntabwo wigeze umufata ku ngufu cyangwa ngo umutwara muri rogi n'iki n'iki ariko ugashaka kumenyesha ko kumutereta nta kibazo urumva ariko we agahita avuga ngo yego. Turamutse tugiye muri rwinshi. Yego. Kubera iki nicyo kintu abantu bose barimo barakunenga. Kandi ngira ngo habuze umuntu ubikubaza neza nk'uko babitekereza. Bumba. Yego.
Nta wunenga nta wungaburira nta umenye uko naraye nta hiwanje ndigaburira nta wungaburira nta ugize gute oya nubyegereza umutima pastor kuri we nubyegereza umutima nubyegereza umutima banza wumve se banza wumve dumba banza wumve yego imyemerere itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda iha umunyarwanda wese imyemerere agomba kuba yemera akihitiramo ipfa kubita hungabanya umudendezo w'abanyarwanda niyo mpamvu ubona ngo hari abaragi hari abapfumu hari abaki hari amazi hari gaturika hari abadive hari restoration hari miracle center hari angirikani hari zone temple bivuga ngo buri munyarwanda wese afite imyemerere yemeramo buriya ntabwo ushobora gukonveka umusilamu uri umukirisitu ngo umukonveke ngo umusilamu ngo ukora ibi ngibi ngo umubuze gukora imihango yawe ya gisilamu ngo akwemerere kubera ko ni imyemerere yiwe nibyo ntabwo ushobora gukonveka udumba w'umudivantiste n'urugero udumba uzasenga ku cyumweru kandi imyemerere ye imwemerera gusenga ku isabato ibyo rero umusilamu ni wamubuza gusari kuwa gatanu kuko imyemerere ye iravuga ngo kuwa gatanu buri wa gatanu no kuwa kangahe ni ugusara mu gitondo mu masaha 14 ni ugutera sana iyo umukuye muri ibyo bintu rero yemera umwambi icyo bita uburenganzira n'ubwidagadure nk'uko itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ribyemerera buri munyarwanda wese rero kuvuga ibyo kuvuga kwanjye ntabwo nagombaga kuvuga nka Mutesi njyewe ntabwo ndi Mutesi na Mutesi nategetswe kuvuga nka Korode kuko Mutesi si Korode sintegetswe kuvuga nka kanaka kanaka ni runaka ntegetswe kuvuga iby'imyemerere ariko sintegetswe kwinjira mu rugo rwa kanaka nyirizina ntabwo itegeko ibyo ryinyemerera nibyo ndabyemera so ibyo rero dumba nibwira yuko imyemerere y'umuntu ni uburenganzira bwiwe kuba naremeye ko Mutesi yapfakaye nkaba naremeraga ko yabuze uwo bakoze bakundana numva njyewe nta tegeko rya Imana pastor ntabwo ndimo ndavuga ko hari ikibi wakoze oya nukuri kw'Imana n'umuntu wakurikiye neza iki kiganiro arabibona ko ntarimo ndabaza ko ari ikibi wakoze ariko ndimo ndavuga ko nubwo ufite uburenganzira yego kubera iki mugenzi wawe uzimukura akazi kamwe akazi kiyobokamana mubwiriza abantu wamubonye ko yakoze n'amakosa ugashaka kuza kuyereka abantu none se nayerekaga abantu bo batibone ubu bwa mbere uyihamagariye Isimbi TV nyakwigendera yaraye yitabye Imana mu gitondo kari Isimbi TV birahagobotse yayihamagaye asobanura akantu ku kandi avuga imitungo avuga imyambaro agaragaza mesaje agaragaza ibiki buri kimwe cyose ibyo rero nk'uko ubizi ndumva ubu ni icyo kiganiro tugirage harabaza kukijajingaho bamwe bavuge bati Koroda hayavuze neza abandi bavuge bati Dumba wabajije neza abandi bavuge bati Kamana eriya w'urugero TV wabajije wavuze neza se urumva rero twese ntabwo twahabwa amanota kimwe icya mbere cyo ntabwo nari umuvugizi wo kwa Pastor Mutesi ngo mbe nuze ngombe Pierre wa Pastor Mutesi wabyumvise ntabwo nari Pierre wa ntabwo natoranyijwe ngo muri ngo habaye komite bati rero muri iyi komite tugize Pierre w'iyi komite Pastor Kuroti wabyumvise dumba umuntu uvuga ibyo yatumwe kubera urwego rwabimutumye cyangwa se icyiciro runaka cyamutumye cyangwa umuryango runaka wamutumye uwo nguwo aba ari Piara aba ari umuvugizi w'abamutumye rero ntabwo nari natumwe na Mutesi kuvuga ibyo ashaka sinatumwe n'umuryango we sinatumwe n'umuntu runaka nta muntu n'umwe wantumye ngo njye kuba Piara ikibazo cyanjye aho kigana ni he ikibazo cyanjye aho kigana ntabwo ikibazo cyanjye ntabwo kigana ngo kumuvugira ikibazo cyanjye kirashaka kureba nka twebwe ubu ngubu nubwo wavuze utari umuvugizi wa Pastor Mutesi turemera ariko dufite abantu benshi hanze hano
baguma bareba bakanubaha isengero n'abapasteri n'imitwe mufite na titire zanyu nka pasta kuburyo tutajya twumva ko umuntu w'umupasta hashobora kuba nk'iyisaga irimo iravugwa ahantu hose ku mihanda kandi irimo ira entertainingwa n'ango nshaka kuvuga abanyabyaha ariko abantu badasenga ugasanga umwanzi mumuhaye inkota mumuhaye umuhanda acamo kandi mubizi ko deja mwari bufite abanzi kubera iki bibintu yuza kubibona ko bishobora kuza nk'ubu ngubu ndabona comments nyinshi ziza kuza nanye njya posting ubuntu bwanyu nkabira comments zanyu abantu ibintu bari bo barabavugaho ugasanga umuntu avugira akavuga aba bantu bose ntabwo banyigisha umuntu w'umupasteri njyewe cyangwa nk'umuntu wigeze gusenga aho ngende umusilamu ariko nigeze gusengera cyane mfite na mama wanjye ni umukristo inzu ukuntu basenga byamubabaza cyane kubona abapasiteri babiri bashobora gutuma umuntu avuga ati aba bantu bombi ntabwo banyigisha ese abantu mwigisha bo kaje ndakubaza impamvu ituma utanashaka kwanza njyewe ndagusubiza impamvu ndatuma nashaka ariko reka manze nagize nibi urumva abantu gute mushobora gutuma nk'ayo magambo bayavuga ku rusengero ataba abantu nibanyigisha n'abantu mwigisha ibi bintu kweri urabona iyo babyumvise bitabatenguha ku mutima ngiye ndibuka abapasiteri wanjye kera najya ngasiga mu rusengero bavuga pasiteri wanjye nkumva umutima urancumise nkumva bancumise ku mutima kubera bavuze pasiteri wanjye ese abantu wigisha urumva utarimo urababaza ko abantu bakwambara abantu baguma bakuvuga dumba yego uyu munsi wa none iyo tugize social media niwibagirwe kumbaza impamvu ntarongora ndabikubaza impamvu taro ibyo ni ndabikora kuko na Kamana ntabwo araza ngagira ibyo ambaza kuko Kamana nayo nkeneye ibibazo byo yajyaga mbaza kera uyu munsi wa none iyo ukoze ikiganiro kikarebwa n'abantu 10,000 komantari zikaza ari 150 cyangwa 300 ugira ngo 9,700 bisigaye bitanditse komantari ugira ngo ni ibicucu ntabwo bazi kure kandi bazi kwitegereza hariho abadogiteri hariho abaprofeseri harimo abantu b'abanyamategeko baroyazi hariho abantu bageze gute ni ukuvuga ngo babandi banditsi wabyumvise yego apotre Gitwaza yigeze kwigisha ijambo aravuga ngo hari inshuti zo mu ibanga zitamenywa n'umuntu uwo ari we wese nibyo izo nshuti zo mu ibanga rero zidukunda tutazizi ziratureba zikatwitegereza zikareba ibyo Claude yavuze nahura mu nzira yo pastor Claude ni wowe nifuza kuzahura nawe nawe nzi ko tutazahura Imana irakoze kukuma ndagukunda ikiganiro iki niki nakoje numva ndakwikundi wabyumvise yego wasubije neza hari ahantu Dumba wamusubije neza rero Dumba nawe nuhura n'umudaho muri Montreal cyangwa muri Ottawa muri Canada aho ngahuriye umuntu aza kuba ati Dumba wabajije Claude ikibazo cya kasamutwe kiriya kibazo ni akasongoyiko yego wabyumvise uwo nguwo ahita avuga ati uvuga ati burya Dumba rero burya nubwo abantu bataba bamagara ngo babimbwire ariko burya hari abantu banyemera rero urumva ibyo tuvuga byose ntabwo twakemeza abantu 100% hari ibitekerezo niyo mpamvu umuntu aba ari mu nama njyanama y'abaturage inama ishobora kuba irimo abantu 300 hanyuma akabaza muri iyo nama y'abantu 300 akabaza abantu 3 cyangwa 5 bose umwe akabaza ibibazo bitandukanye n'ibyo undi yabajije undi akabaza ibyo undi atabajije noneho ugasanga rero umuyobozi w'inama akavuga ati niba hari umuntu wumvise hari ikibazo cyabajijwe ntukibaze niba hari ikitabajijwe ukibaze ugasanga noneho abantu batumvise batasobanukiwe babaye benshi kandi ababajije abantu bageze kuri 5 rero icyo rero kuvuga Dumba twebwe twese tugomba kuvuga ibintu bifitiye umunyarwanda wese akamaro ariko muri bya bintu bifitiye akamaro tugomba no kugira ukuri ntabwo tugomba kugira ubusikama ntabwo tugomba kubaka ibintu bya pranka ngo twubake pranka muri social media uburyo bwe cyangwa se ubundi ngo niturangiza dushyigikire dufate twose hejuru hanyuma abantu basinzire bameze neza ibyo bintu nabyo biba bigomba kuba twabica Claude rero ni uwo nguwo urimo uravugana nawe Dumba nibwo bwa mbere mvuganye nawe Claude ndi ku murongo ngira ukuri kwinshi ngo ukuri kwinshi siko bakuvuga ariko ubwo hari n'ukuri nakubwiye ibyo rero Dumba ni uko nagusubiza ni ukuvuga ko
wowe iyo ubonye ibintu muri societe bitemewe bishobora guteza ikibazo uyituva yo kabivuga uyituva yo kumugaragara ukabivuga ati oyi ibinda byanze ndabyanze nyine none se dumba nk'udumba umbwiye ko nta mugore ufite mu yandi magambo nakubaye nguraza ndaza uraza kukizuye n'urugero dumba urambwiye ngo nta mugore ufite ngo ntago nabivuga wabwiye kuza kubimbaza oya n'urugero ngiye gutanga jyewe uramutsunga uti hari umukobwa twakundanaga ariko twari nakundanaga ariko ejo kuwa kane twaratandukanye ntabwo tukiri mu rukundo na wa mukobwa nakubwiye twakundanaga n'urugero nguhaye yego ejo dumba ugapfa ntugapfa ariko uragahoraho ariko twese niyo nzira n'urugero ntanze twese niyo nzira tuzanyuramo ijambo gupfa ryumvikana nabi ariko tuzapfa tuzapfa none se na bibiliya yavuga ngo tuzapfa nawe uzarambira ku isi nk'intoze nk'ayo hanyuma wa mukobwa mwakundanaga nari nzi ko akundana na dumba dumba ntakiriho wa mukobwa yaza akambwira ngo ndapfakaye upfakaye ute kandi nari nzi ko utakiri kumwe na dumba ejo mwaratandukanye mbizi dumba yari yabimbwiye cyangwa se undi muntu kwanza wowe w'umukobwa waje urabimbwira ubwira ko watandukanye na dumba none dumba ntakiri kuri iyi si uraje urambwiye ngo ugize ikibazo ibi n'ibi niba uvugije ibintu byose ubwo si ibyo bintu nzabyakira washaka kuvuga ko pasiteri Mutesi se umushyiri we yapfuye batari kumwe oya reka kunse cyangwa oya reka guseka kandi jyewe yarabinyibwire jyewe ubwanjye ari hano iwanjye mu rugo ni ayandi makuru wabyumvise bimwe mu byatumye ntemeranwa rero n'abantu ntemeranwa n'ibyo ashaka ibyo yari yanyibwire ugenda ubaze kamana yari yamuri kumwe aho ngaho korode yitwa korode uyu niwe korode nta wundi korode nta wundi ntabwo ari korode pirate muri ngombwa uravugana ni korode uyu muvugana Pastor Mutesi Nadia Marira yarize urashaka kumbwira ko yagiye ngo waramusabye kandi gusaba tuba tuzi ko umuntu abasaba kugira ngo mukore imibonano mpuzabitsina bitandukanye pastor dutandukanyize gusaba avuga nawe kumutereta ibyo muri muramenyesha namusabye kamera mushiki wanjye wamuteretaga kugira ngo abe mushiki wawe dumba yego ngutuye ikiganiro kiri kuyoboka Mana TV icyakozwe tariki 19 z'ukwa 2022 uhere ku munota 32 uraza kumvamo igisubizo cy'icyo Mutesi yavuze kuba narakoranye na Mutesi niba twarakoranye niba tutarakoranye niba naramusabye ibyo mubasaba niba ari ugusaba niba ari ibiki uzumva icyo namusabye icyo ari cyo iri muri icyo kiganiro namusabye ko namubonye nka mushiki wanjye mufata nka mushiki wanjye numva agahinda n'umubabaro yari afite muri icyo gihe numva ko namubera musaza we nkamubera umujyanama hanyuma nawe akambira mushiki wanjye tukisungana mu bitekerezo mushiki na musaza nubwo tutavaga indimwe kwa papa na mama ariko kandi Mutesi namubonagamo umuntu burya dumba abantu bose abantu ubuse dumba ubu ni amagambo abantu bakuvugaho kandi atariyo ntabi n'abantu bakuvugaho kandi atari ibyo ukora bajya bavuga ko ndi umutinganyi nibyo none se icyari cyatumye nkubwira ngo ariko ndakubaza impamvu udashaka umugore cyari igiki ko bavuga ko ni umutinganyi sasa uzi ko nahukanye kabiri n'umugore n'abagore n'abagore reka ngwire ku polisi sana gake polisi sana mu isi niko bigenda ariko ubu Imana izagushumbusha igihe kitari cy'Imana ifite PS ubu mfite icyana vuba vuba hano ngiye kurongora nzaza Kigali kugifata ariko rero nyine ni nuko nguko bimeze rero turimo turasoza yego ndashaka ko ubwira ijambo rimwe abakristu baza kuba badukurikiye ku Rugendo TV
kabisa ubahumurize vugati Ikaze TV Ikaze TV Ikaze TV namwe turabareba kandi turabakunda cyane uyu ni Dumba w'abanyarwanda mukunda cyane mureba mu buryo butandukanye ijambo rya nyuma y'Ikaze TV no kugendo TV icyo nabwira abantu nuko jyewe nta mutima mubingira ntabwo nifuza iki kuri mugenzi wanje ahubwo icyo nasaba abakristo badukurikirana ku Ikaze TV Rwanda urugendo TV batwumva badukurikirana basanzwe bambonaho kuri izo social media zitandukanye nuko navuga ngo ijambo ryanjye nirivuga ngo ibyabaye batubabarire aha ibyo ijambo ryanjye kandi kindi numva nibyo navuga kuko havuzwe byinshi hakozwe byinshi abantu batekereza byinshi abafana baba benshi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko icyo navuga cyo ni kimwe turabungere tuzabazwa umukumbi nuvuga ngo turabungere tuzabazwa umukumbi nk'abawuragiye nk'abazabazwa uwo mukumbi w'Imana ariko kandi kiri navuga ngo tureke abajenti barekeraho oye iryo jambo wavuze birarangiye n'abagenti ntago bafite aho bagarukira abagenti rega natwe tuba turimo turabareba tuba turimo turareba tukavuga ati aba barimo barashaka iki abagenti bagarukira aho kuko agati yagira Mutesi ntabwo turi nka MVR turwa na Kisekedi ahubwo twebwe turi abakristo turi abakozi b'Imana turi abanyarwanda mbere yuko twitwa amazina ngo pastor ngo ariko ngaba pastor ariko ndumva mwagiye mubaza mukavuga muti namwe b'abanyarwanda koko namwe muryango w'abanyarwanda mujye mubaza mvuga ngo namwe muryango w'abanyarwanda nibyo pastor azanyuma pastor umuntu ashobora kwitwa pastor afite imyaka 65 nibyo ariko noneho umuryango w'umwe bw'abanyarwanda icyo nicyo kibanza mbere y'ibindi byo habanza imana hagakurikiraho umuryango w'umwe bw'abanyarwanda rero mwaka muzajye muvuga muti namwe banyarwanda koko banyarwanda u rwanda rwacu abanyarwanda twizera igihugu cyacu twizera namwe banyarwanda mujye mubaze kuvuga ngo namwe banyarwanda ikindi kuko indahiro tubarahira kenshi tuba twarazirahiye hari izo tuba twararahiye kandi tuba twaranarenzeho izubahirizwe ibyo wabyumvise Dumba nibyo ubu nkurahiye ngo ndakabura umwana wanjye runaka kandi naratandukanye n'umugore umugore wanjye wa mbere dusezerana twasezeranye mu mategeko dusezerana mu nzu y'imana mu nzu y'imana twaravuze ngo tuzatandukanwa n'upfu cyangwa yesu agarutse none se narapfuye cyangwa yarapfuye yesu yaragarutse se ntaragaruka sinapfuye nawe ntiyapfuye iyo ni indahiro twari twararahiye uwo turi kumwe uyu munsi twasezeranye ko tuzatandukanwa n'upfu cyangwa yisagaro kandi hari indahiro mbere zatambutse urabyumva neza Dumba ndabyumva uko abantu baza rero muri social media barahira ngo ndakabura abana banjye ndakabura ni umukozi w'imana ni umuntu umeze gutya amategeko icyo nemera nemera ukuri guturutse mu mutima w'umuntu kuvuzwe ako kanya abantu barebesha amaso rya jambo avuze rigakurikizwa ko abantu barirebesha amaso ibyo yavuze ko bizaba ukuri hanyuma ikintu ukundi kuri nemera ni inyuguti yanditse buriya inyuguti zanditse icyo zivuze cyitwa ukuri muri icyo gihe zivugiwemo muri icyo gihe zisomewemo zandikiwemo byitwa ukuri ariko ibindi indahiro tubahazo abantu baba barahiye indahiro nyinshi kandi bakazirengaho bazizi bazi ko bazirahiye hari ijambo riboneka mu gitabo cya Ezekiyeli ibice 17:18 haravuga ngo yasuzuguye indahiro kandi yari yamanitse akaboko imbere y'Imana n'abantu ntazarokoka so urumva rero hari indahiro nyinshi twagiye dusuzugura twagiye tunyuramo zitubahirijwe rero uko abantu barira muri social media bakarira muri za voice note bati ndakabura abana ndakabura iki ndakabura ibiki ndi umukozi w'Imana turi abakozi b'Imana ibyo ntabwo bibanza hakwiye kubaza ubumuntu bwo mu mutima uvuga ngo Dumba Kamana ndifuza ko tuba abanyarwanda turi umuryango w'abanyarwanda kandi turi bene kanyarwanda
ntacyo dukwiye kuba dupfa icyo dupfa nakiruta icyo dupfa ibyo nibyo bikwiye kubanza naho kuba pasiteri ndi umukozi w'imana ndi umuntu oya mujye muhaza ngo uri umunyarwanda uri kanaka uri umunyarwanda indangagaciro y'umunyarwanda ivuga iki nayo ugiye kuvuga ngo indangagaciro y'umukozi w'imana ibyo ngibyo abantu benshi barabisimbutse barangije bakora amahano barangije bakora za voice notes z'amahano zo kwirarira no kubeshya no guhimbahimba ibidahari rero icyo navuga kimwe ngewe dushyira umunyarwanda imbere dushyira umuntu imbere twarabyaye dufite abavandimwe dufite ababyeyi rimwe na rimwe samutayimu tuba tuziyanyura no mu bantu abantu batwubaha abantu twubaha abadukuriye aho dukuriye ibyo nibyo bikwiye kubahirizwa naho ibindi bikaza ubundi ibintu by'abafana n'ibintu bya fanatisme muri social media za komateri zidashinga zitagira gute hari abantu bashyigikira tugiye kureba dumba ushobora gusanga abantu bagushyigikira ku byo uvuga ari byinshi ari benshi ugasanga kamana wagushyigikiye ni bakeya cyangwa se ari na benshi ugasanga kurode wamushyigikiye ni bake cyane kuruta bashyigikiye kamana cyangwa se dumba rero fanatisme abantu bazibagirwe bazireke ngo umuntu yarahiye yarize muri voice note yari yavuze muri kamera yagize gute afite isura imwe bamuzi gutya uko abantu batureba ku isura sibwo mu muntu dufite ahubwo dushaka umuntu yaba umuntu kurutaho dushaka ukuri nyakuri kurutaho tugushyire hariya ubundi ibintu bizagenda neza dumba numva na kamana ari byo nababwira so urakoze cyane ikiganiro kirarangiye ijambo rya nyuma numvishemo rimfashije cyane numva nakunze cyane nuko wavuze abakristu n'abantu b'abanyarwanda baba babarira cyane rwose murakoze cyane pastor bye